Turizera ko mumeze neza kandi ko muri na mahoro. Dukomeje kwihanganisha abakunzi ba Iva Blavan ndetse n'abakunzi ba Yanga. Murabizi ko iki cyumweru cyabayemo ibyago bikomeye kuri industry ya showbiz hano mu Rwanda. Aha ndi ni ku ngoro y'ubutabera ya Kicukiro ni mu Kagarama. Twitabye urukiko ariko tutaje kuburana, ahubwo tuje kubashakira amakuru. Uyu mukobwa Mugabe Kazi Liliane benshi muramuzi, yamamaye cyane ubwo yitabiraga igitaramo cya Tayisi, agaragara mu mwambaro udasanzwe ndetse nyuma yaho agaragara mu biganiro ku Simp TV, kuri Chita Magic ndetse no kuri Yago TV show, asobanura icyamuteye kwambara kuriya. Uyu munsi rero yayitabye urukiko kuko nyuma ya hariya yatawe muri yombi, kuko imyitwarire yagize uriya munsi ni imyitwarire yavuyemo icyaha cyitwa gukora ibiteye isoni mu ruhame. Niyo mpamvu uyu munsi twaje kuri uru rukiko kugira ngo twumve iburanishwa ry'urubanza rwe, tunamenye ibyaha akurikiranyweho ndetse n'uko ibyo byaha yabikoze muri rusange. Ni urubanza rwatinze gutangira kuko rwatangiraga na saa tanu n'igice, nyuma yaho habayemo manevure nyinshi kuko umukobwa ko yari yaje yambaye ubwo yageraga ku rukiko bwa mbere siko yinjiye mu rukiko yambaye. Rero uwo mwanya wose wo kugira ngo urubanza rube saa tanu n'igice habayemo manevure nyinshi hashaka uko uno mukobwa yakwitaba urukiko ariko asa nk'uhishe cyangwa atagaragara, dore ko nabo mu muryango we baritabye urukiko nabo baje mwiburanisha batari biteze ko ibitangazamakuru biza kuba abihari uyu munsi. Byaje kumva uko urubanza rw'uyu mukobwa ruza kugenda. Uyu ni umukobwa witwa Mugabe Kazi Liliane, afite imyaka 24, bivuze ko yavutse mu mwaka wa 1998, akora akazi ko gucuruza rikeri mu gisimenti. Tariki 30 nk'uko umucamanza yabivuze, yitabiriye uru gitaramo cya Tayisi yambaye nk'uko mwabibonye mu mashusho. Iyi myambarire ye niyo yavuyemo icyaha cyo gukora ibiteye isoni mu ruhame. Liliane ubwo yatabwaga muri tariki 7 z'ukwezi kwa 8 yabwiye ubugenzacyaha ko ifoto yafashwe na ruhare yabigizemo, kuko yafashwe igipesu cy'ikote yari yambaye gifungutse. Umushinjacyaha ati reka ibi uyu avuga sibyo, kuko bwana cyangwa madamu presidente wiburanisha urebye ukuntu n'umukobwa yari yambaye n'iryo kote yari yambaye, kabone nubwo iryo kote ryari kuba rifungishijwe umunyururu, n'ubundi iyi myanya y'ibanga yagaragaye n'iyi foto, byose kimwe yari gukomeza gukora icyaha cyo gukora ibiteye isoni mu ruhame. Iyo ikaba impamvu imwe umushinjacyaha ashingira asaba ko uno mukobwa yafungwa iminsi 30 y'agateganyo. Ikindi yashingiyeho uno mushinjacyaha ubwo uno mukobwa yari muri RIB abazwa ku bijyanye n'icyaha yakoze, ubwo ni nyuma gato y'uko n'ubundi ibiganiro nababwiye ruguru yari amaze kubikora, ubushinjacyaha bwasanze ibyo uno mukobwa yavugiye mu biganiro n'ibyo yavugiye mu bugenzacyaha ari ibintu bibiri bihabanye. Mu biganiro ati ibi nabikoze ku bushake bwanjye, kandi iyo ugiye mu kirori hari uko wambara, iyo ugiye kuryama hari uko wambara, iyo ugiye guhinga hari uko wambara. Ntabwo umuhinzi yambara kimwe n'umufundi, ntabwo umuganga yambara kimwe n'umumotari. Mu gihe mu bugenzacyaha yavuze ko iriya foto yafashwe atabishaka atabigambiriye, ubushinjacyaha bwareba izo mvugo z'uwo mukobwa zigasanga ko harimo kunyuranya no kwivuguruza, byerekana ko nakwicuza ndetse no kwemera ko yakoze ikosa atabizi atabigambiriye, ahubwo ko kuba mu biganiro avuze ko
ibyabaye yambaye kuri yabishaka ajya mu gitaramo abishaka ubushinjacyaha bushingiraho buvuga ko ibi yakoze ari mu bikomeye byatuma afungwa iminsi 30 y'agateganyo indi mpamvu ikomeye ni yuko uyu mushinjacyaha yavuze ko uyu mwana w'umukobwa aramutse afunzwe iyi minsi 30 y'agateganyo byatuma icyaha yakoze gihagarara ndetse bikanatuma iki cyaha kitakongera kuba hakaba ari isomo ryatangwa ku bandi bana b'abakobwa bari hano hanze ngira ngo munazi ko mu minsi yashize hano mu Rwanda hamaze iminsi ari inkundura yo kuba abakobwa bitabira ibitaramo bambaye imyenda migufi cyangwa ibyitwa imenure batari kwemererwa kwitabira ibyo bitaramo nyuma yaho umuvugizi wa polisi y'u Rwanda Jean Bosco Kabera abitangaje kuri radio y'u Rwanda na televiziyo y'u Rwanda avuga ko imyambarire iriho uyu munsi iteye inyeke rero uyu mwana w'umukobwa yaburanye hakana ibyaha byose aregwa ndetse umwunganira n'uruhande rwe basaba ko urubanza rugabera mu muhezo kuko bifuza ko ari umudendezo n'umwana w'umukobwa yagira aracyari muto afite imyaka 24 yashaka yagira umuhungu umukunda ndetse n'ibyavugirwa muri urubanza umunsi byagiye hanze byatuma nk'umuntu uri musanze abona uno mwana w'umukobwa akaba yamufata ukundi kandi ibingibi urukiko rurabyemera ko uburana yasaba ko urubanza rwe rwabera mu muhezo kubwo umudendezo we ndetse nibikomeye biri muri dosiye y'uburana rero umucamanza yanzuye ko urubanza rubera mu muhezo hategerejwe imyanzuro izava muri uru rubanza ariko kandi hagataho abo mu muryango we bari bitabye iburanisha cyane cyane abigitsina gore bumvikanaga bajuje bavuga ko watiyumvisha ukuntu nka Shadibu ajya muri clip ya Bruce Melody yitwa kinyuma yambaye kuriya we naryozwe ibyo byaha ndetse nandi mashusho atandukanye ari ku mbuga nkoranyambaga abantu mukunze kugenda mubona bakibaza impamvu ki abo bo bataryozwa ibyo byaha ariko murabizi ko ubutabera nabwo bukorera muri santima kandi burya n'abatarafungwa cyangwa n'abataragenzwa suko na byaha baba bakoze ahubwo nuko igihe cyabo kiba kitaragera kuri ubu rero Liliane afungiye kuri station ya Libu ya Remera hategerejwe umunsi imyanzuro izasomwa ni kuwa kabiri w'icyumweru gitaha tariki 23 z'ukwezi kwa munani ibyashingiwe nabibabwiye hari uko yambaye ubwo yitabiraga igitaramo hari ibyo yavugiye by'umwihariko kuri Isimbi TV nk'uko ubushinjacyaha bwagiye bubigarukaho mu iburanishwa mbere yuko rishyirwa mu muhezo turizera ko mumeze neza Imana ibahe umugisha ibarinde kandi namwaho muri mugubwe neza naho ubutaha
Thank you.